nari nabimenye ko igikombe tugifite hari ikombe mwahageraga mwabimenye ikone umuntu uri hari ufite ntuze yacu ariko sinzi ko mubona hari subiza inyuma gato ya ndere sinzi reka tujye none umujyana na Claude n'umwakteri mwiza oya nta byarahaze The Choice Live Koyakonje ni wowe Mani murakoze kubusoreje kuri ndirimbo kubera yuko ni ndirimbo idasanzwe kabisa ni ndirimbo idasanzwe cyane yuko yanitiriwe imwe muri album ya Dream Boys yari album ya kabiri ya gatatu yakugo nago apfa guhita ubyibuka ariko ni nk'iya kabiri buriya ni nk'iya kabiri kabisa ariko ndumva icyo gihe ni album narayijemo ntiyabereye ibutare no muri Petit Stade oya iyo ngiyo ni iyihe ibutare no muri Petit Stade yabereye ibutare muri auditorium yabereye hano I Kigali iyi ngiyo yabereye muri Petit Stade yabereye muri Petit Stade ni sawa cyane munsi rero tukaba duhaye ikaze kabisa Platini nemeye baba muhanzi udasanzwe wikitangaza makuru wikitegererezo cyamamare baragukunda duwaye wabo papa byose kabisa turishimye ko twakiriye ku isibo ariko cyane cyane muri The Choice Live kubera yuko twebwe tuvuga imyidagaduro none iyo bigeze ku bantu baba baratumye imyidagaduro ibaho igakomera biba ari ibindi munsi wawe wagenze gute stressful muri iminsi yanjye wimeze nk'iri kwihuta byatari ya nabyutse mu gitondo banza mu nama nari ngiye gutera ya lenge ajya gutenjura ngo ndebe ku gitaramo cyabo n'abakiriya mvamo njya muri repetition yego mva muri repetition njya mu yindi nama umvuye muri iyo nama cyangwa guhindura utwenda ngo nze hano nguze hano urumva ko ntago biba byoroshye abantu benshi babatekereza yuko ubuzima bw'umuhanzi baba bibaza umuhanzi wabayeho mu buhe buzima cyokera muri studio akora ibi ariko murumva yuko abahanzi burya nabo bagira inama bajya mu nama abahanzi nabo turanazitegura muranazitegura uyu munsi twakiriye Platini kubera yuko ni umuhanzi ariko cyane cyane afite n'igitaramo Brenda cyitwa Baba Experience ni igitaramo kiza ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatatu ndagira ngo mpere kuri Platini mubaza ni igitaramo ushaka ko abantu bakubona nka Platini uri kwikorana umuziki wenyine baba cyangwa ni igitaramo n'umundi abantu bagomba guhera kuri Platini muri Dream Boys 2009 bakazamura bakeza kuri Platini waka kanya icyo kibazo kiroroshye ariko ndi bugusubizemo wenda igisubizo wumva gutekereza nifuza gusa ko abantu bazi enjoying music whatever it is music yari yo yose yaba iyo dukora ubu yaba ariyo wigeze kumva I just want people to enjoy music ubwo sana sana njye nashakaga kumenya ni experience yababa ari kwikorana umuziki cyangwa ni experience yababa mu muziki muri rusange baba experience basically washobora gusobanura nk'aho ari experience yiguhere ku ijambo baba ijyana batangiye kuri nyita ko narisoraye n'indirimbo ya mbere itwa Veronica ariko baba experience ni ntagari kuvuga ngo ningiye gusa ni igitekerezo kinini kivuga ni nk'umuntu mugari tu ubugari bwanjye muri muzika ubunini bwanjye muri muzika nkeneye kubwerekana kuri uwo munsi ushobora guhitamo aho undebera yaba ari mu ndirimbo twagiye dukora kera muri groupe cyangwa se ukahitamo no kundeba mu ndorerwamo y'ibyo ndi gukora ubu ngubu anything ubwo umuntu avuze baba experience njye ku ruhande rwa nyine kumesha ngira amatsiko kuba nabona bitangira bazavuga experience yose wagiye ucamo ega ntago bazavuga ni ukuvuga ngo deal ihari ni concert reka nkubwire ukuntu byatangiye nashatse gukora abantu igitaramo cyanjye kiri personnel kuko iteka mba ndi invited yego usanga bantumiye muri za East African Party usanga no hanze nagiye mu matuwa ariko bantumiye ntabwo ari igitaramo cyanjye kandi umuhanzi nyine hari ifite ibintu hari gusohora indirimbo hari gutanga album hari no kuba abantu igitaramo so ntabwo nari nagikoze rero wambarira rero mu myaka venishize ntaranajya no mu muziki wambarira muyo maze muwambarira no muyo mfite ubu ngubu I just want people to see how big
meze mu muziki ubushobozi bwanjye bungana gute mu muziki nakoze ibintu bingana iki muri uyu muziki ni byiza usoreje kuvuga uti bazamenye ibintu wakoze muri uno muziki niyo mpamvu ngiye ngira ngo gatoya nse nuvuga baba nubundi nyine muri uno muziki duse nababinyuramo gato cyane ntago biri bufata umwanya munini kubera ko turavuga platinum muri rusange none wavuze ko baba byatanye na Veronica hari ikibazo tumaze iminsi dutekerezaho tugasanga abantu benshi ntago bazi ibyo abantu babanje mu muziki batagihari bakoze ugasanga twumva Rafiki ariko ntago kano kanya abaza umwana ati n'ikintu Rafiki yakoze kidasanzwe akaba yatabwira ah yaririmbye nyine bagambe ni bagambe ariko nyamara ari ibintu bidasanzwe yakoze nkuko dushobora kuvuga tuti Dream Boys batwaye award ya best choir tune Dream Boys batwaye guma guma Dream Boys batwaye Salax award Dream Boys batwaye Afrima Pima ni Pam awards Pam award yatwaye bya bindi cyagiye award mwatwaye mu ijoro ry'urukundo yitwa gute ni ijoro ry'urukundo ya urumva ibyo byose nibikorwa babikubiye mu muntu ku buryo rero umuntu agomba kuzaza hariya akabona Dream Boys indirimbo zazo zaziperforminga cyangwa nyine nkuko bavuze ba bizatangira kuri Veronica gusa vete mpere ku byo wari introducinze ngo abantu ngo babibagirwa ibintu abantu bakoze muri music reka ngubwire isi yacu ukuntu imeze cyane cyane ya internet igera n'ibintu biri current nari umugabo ntabwo igikunda guhabwa intebe nta muntu umwe agakwiye kubikomplaininga ikintu wa complaininga ni mu gihe wabikoze bitarigeze biba recognized yego ubu ngubu nje ntabwo njya mparanira ngo kuzibukwa ngo abantu baza recognizing ngo in the end habari ibindi byiza biri gukorwa habari n'abandi benshi bazaduka bagakora ibindi byiza me I just move with the current situation ayo cy'umuntu asigaranye kwe icyo tasigaranye nabwo I just move nakaje umuntu complaining ngo nago bazirikana ibyo twakoze nyine byarakozwe nta kindi twabirenza pi ubanza wari ukiri muri movement ukiri gukora abandi basa nabahagaze nago mu byumva kimwe ubusanga ba complaining ngo utazi yava nta menye yaje abantu nibabyibuka babimaze iki babyuba kubahe nyine bumve yuko hari wagize contribution kuri ibyo bakunda ibyubahiro gye byo byubahiro ntabwo ari art tujemo gushaka ibyubahiro never ntago ari fresh art ugomba kuyikora cause you need to create ugomba kurema ugomba gushyira ikintu hari ukakirema kandi ukiremye koko ntago abantu bakibaje nubwo uvuga ngo ntago aguye your recognition still bintu bya so wambwiye ko ngo barakubaza ati indirimbo urayo bafata indayizi ibyo biba bihagije rero impact bitewe n'isi ya internet ukuntu iri kwirukanka muri iyi minsi ntabwo bavuga ngo abantu bajye bahora bakubahiriza bakuzirikana kora iby'ingenzi wicomokere wicomokere aho ni sawa cyane ubwo hari message ifitambutse mu buryo ngo cyangwa ubundi kubera ko ni complaints nyinshi twakira umuntu akakubwira ati kuki abanyamakuru mwicaye hariya kuki mutabwira abantu ngo bari recognizing ibyo twakoze muri umuziki wa Nigeria iyo uhuye na kana akaba aramuri respecting ibintu nk'ibyo ariko ubwo naje gutembera cyane sanga abanzi hafi ya bose ku isi bakomplaininga ku bintu bakoze mbere abonye ko na Chris Brown yabikreminze aro minje nagari uko ngiye mbibona iki nicuze nicyo nakora ubu ngubu abantu ntibakirecognizing kandi ndi kugikora at the moment that's good kabisa baba nk'umuntu umaze kugira experience cyane muri industry cyangwa se mu buhanzi hari amatsinda menshi tubona nyine akagenda a separating for a reason you know it's based on kone hari na separating ukabona acitse intege n'ibyo bashaje gukomeza cyangwa iki ariko kuri ubu bitewe na experience n'ibyo tumaze kubona wakoze nyuma yuko Dream Boys takiriho wagira inama iyihe nama uwo muntu wundi wacitse intege kubera ko yatandukanye na groupe reka nkubwire rero abantu bajya bambaza icyo kibazo kenshi ngo ibanga nta kintu I do music sinjya kubesha umuntu ukunda music ajya ayikora kandi buri gihe nyine ibintu byose tubarizwamo namwe mwihereyeho akazi mukora ntabwo buri munsi ahora ari fresh uraza hano ku kazi rimwe bose nimwumvikane hari nubwo uhura n'ibindi bibazo biri personnel ukumva ntushaka no kuza ku kazi ahanga njye nta kindi nkuru usibye just tugwa muri studio nka recordinga nka releasinga si ukuba buri munsi uko gisohoye ntabwo ariko abantu bayikunda so inama ni do it if you want it niba ubishaka kabisa bikore ubishaka bikore noneho
ndagira ngo none umbwire ni zenzozi wari ufite 2008 utangira umuziki ujya muri studio bwa mbere wumvaga baba azagira ngo akaba I mean platinum kucyo giye wenda baba ryari taraza wumvaga azakora nk'iki kidasanzwe muri kariyeri ya muzika buriya 2008 nari ntarajya no muri studio nari mwe nagiyemo nko muri 2008 ndimo ndasoza muri December njyewe ntago nigeze ntekereza ngo ni inzozi ngo ndarota ngo ibintu biri big ahubwo numvaga ko natangiye kwandika utuntu tw'udupoem ndi muri secondaire handika inkuru ngufiya n'inkuru ndende cyaje mu bintu nyine twaye gatwiga ako umva biranyitayishije noneho icyo gihe nari mvuye muri korali narimbaga muri korali nkajya mfata inkuru zo muri bible azitaninga mu melodies indirimbo zikavamo numva binejeje like kubona igitekerezo cyanjye gisohoka n'icyo kintu cyo narotaga cyo kubona igitekerezo naremye ikintu niremeye nicariye abantu cyabagezeho cyabagezeho ubwo narimbaga muri korali yo muri hetorero jyewe ndi umuanglikani wiwacu gahini ndi umuanglikani eglise yanjye yitwaga eglise de grace niho twasengeraga hano haruguru Kicukirano ngo hasigaye yitwa new life ariko habaga eglise yacu y'abanglikan ni nayo mpamvu ubu ngubu ngemba ndi muri eperi hano hirya mu gisimi i Remera Giporoso ahantu bita mukunda kwita ngo ni kwa Rutayisire ndahazi rero buri akenshi ku wa mbere mba ndi mu materaniro nimugoroba yesa ashimwe rero noneho aho ngaho ni sawa nta kuntu igitaramo kitazagenda neza usenga buriya yaraciye impaka yaraciye impaka urukumva bigomba kugenda neza cyane mwaje gukomeza nka Dream Boys murakora impamvu ndi kugera ngo tuce no muri Dream Boys ni kwa kumva baba tugiye kuzi experiencinga ni baba umeze gute mwaje gukomeza mwitabira PGGSS inshuro zitarenze imwe ya mbere murayitabira esheshatu ngira ngo inshuro imwe nibwo mutajye mu mbere yuko mutsinda ya twagiyemo inshuro umva PGGSS yatwatwaye ya karindwi mwatwaye ya karindwi ariko twasibye rimwe niho twagiyemo esheshatu mwasibye rimwe yewe muri izo nshuro zose ari naho mutarenze amajonjoro mwaviri mu majonjoro buri gihe twabaga turi muri finals iya gata bujya mu bwa gatatu buri hari buri gihe kuri stage ya nyuma ya final twabaga duhari bigahita bibagira abantu bari amafaranga menshi ngo yagumaguma ahubwo bahombye menshi bari menshi kuko yitwaraga yatwaraga miliyoni 20 n'enye ariko bo bageraga final bakabaha enye esheshatu bakajya mu ngicuro zirindwi bahembaga umuhanzi miliyoni buri rocho ku kwezi ku kwezi kandi muri mu cyumweru harimo nako mu kwezi harimo rocho enye ni ukuvuga ngo ni 250,000 kuri buri rocho muri babiri aha mugomba kuyagana mufite ababyinnyi mugomba kwambara ni ukuvuga ngo twarahombaga hanyuma se mugeze finali tugeze finali rero zandi twajyaga mu byiciro bya nyuma buriya batangiye guhemba abageze finali nko muri gumaguma za nyuma iza mbere ntabwo ntakiro bamariraga wibuke ko hariyo baduhembye ibyuma byo gucura hari nini ubuka baduhembye backline backline kabisa rero hariyo gusa bigeze kuduhemba miliyoni zigera muri zirindwi umuntu atahira izo ngizo igihe ndumva it was the time Jay agitwara oya nawe niho baduhembye backline sinzi ikindi gihe twaheze finali ibanza ari igihe Knowless gitwara baduhemba nk'ayo ngayo nyine tutwagatatu I think yego mwatwaye gumaguma ya karindwi ariko ngenda recapinga mfite n'amashusho hariya gatoya mutwara gumaguma ya karindwi banawunsinze yuko Dream Boys ariyo yatwaye PGGSS 7 nemeye I mean mujyanama Claude celebra mbere yawe ahita celebrating before wowe umaze no kubimenya you didn't celebrate sibyo reka turebe uretse urebe video hariya bari guhemba abandi bantu musigaye muri bangahe uretse urebe urabona mujyanama Claude okay urabona ko yacelebratinze wowe uracyahagaze uretse uri do uje gake feelings zari zimeze gute hariya sorry nari nabimenye ko igikombe tugifite hariya kumbe mwabye hageraga mwabimenye kubona umuntu uri hariya ufite ntuze yacu ariko sinzi ko mubona hari subiza inyuma gato ya ndebe sinzi reka tujye noneho mujyanama Claude ni umwakiteri mwiza oya ntabyarahaze
Mabobo. Urugero rumwe natanga niba hariyo nibuka neza ubu ngubu ni indirimbo twa 70 ari nizo nashoraga no kurema ambwira ni agakomerezaho agakomerezaho uvuze yuko ukiri kwiga ubu ngubu uri kwiga se uri kwiga amashuri anga yo kwiga cyangwa mvuze ko nkiri kwiga we none andi muri ndi on hold kabisa kugerekeye ishuri uri on hold navuze ngo nari gukora n'iby'amashuri yange wenda afite degrees nibike cyane kuri n'umunyamakuru ngo mwiza wizitangaza makuru ariko rero kuba nararyize ntabwo ruvuga ngo ndarize abantu niyo kagira byitirira umwishura waga biryamye se nabaga ndi muri gumago nzi ndumuntu gusa waryize mfite bachelor's degree muri journalism and communication ariko nivuze ko ndi umuntu wadanje mu itangazamakuru ahubwo ninjye munyama mu muhanzi
w'izitangazamakuru wabashije nko kwegera imbere gato mu bintu by'ubuhanzi. Eh. Ibiryo abanyamakuru rero bumva ko ari ndumuntu wawo bahagarariye mu biri mu career y'umuziki. Ariko wana duhagararira Platini nk'ubu ngubu ushobora rwose nko kwiyakira ukavusa nk'umuntu ugiye gupresentinga amakuru kuri RBA. Kuvuga tubaye ikaze si wabishobora se? Ati bahise akumi ni minota 10. Kaba gushyiremo wenyine kugira ngo tubibone. You can't even try it. Biroroshye. Sibo nk'ubu nti mwanya fodinga mugambo. Nk'ubu ngo ureba tugiye kureba bose ari kutureba. Wese uza bakurikiye The Choice Live wakira abantu nyine mu kiganiro tugiye kugitangira. Ikaze mu kiganiro cyacu The Choice Live uri kumwe nange Platini. Reka dutangiye tubatangariza bimwe mu byagezwe muri cyumweru. Byagiye bitangazwa ku mbuga nkoranyambaga. Micro. Nabikora anyway nabikora. Urabona ko wabikora. Ahubwo twa presentation yo nayikora even no gutegura makuru na nakoze ama stage menshi. Nakoze kuri radio itwa Isango Star. Ariko internship ya mezi 6. Nakoze internship kuri Radio Salus nayo ya mezi 6. En plus nagiye mbikora no mu ma examen yange. Iki nzi gutegura inkuru nzi n'igitabo nanditse kivuga ku byo bita newsletter. Tabo duto yatwandikwa tumenyesha abagana ibigo runaka nibyo nakozeho ntuze tese yange bavete na no muri university no muri nyuma yaho nyuma university nakoze mass communication muri makoze masters muri mass communication ariko niga nk'igihembwe kimwe urakiting eh ndakwita uti shuri ariko mba nziga mfite gahunda gukomeza kwiga nibindi bintu nzabibabwira ne uzadutemo dore rero isibo twafunguye radio kandi hari ikiganiro dufite boss yahoza ambwira ati ndashaka umuntu wizitangaza makuru nisinzi nimba wabona umwanya cyeka mbaye nka director tw'ibiganiro byose bari abasore nkabiri ukabashyira ku murongo gukora ese buri wowe urabona muri bari abasore bose bahaye arinza ndu gute ubwo kwa zabura cyangwa kicakaze ahubwo ntawe nteye ubwo oya bari abasore rero ni sawa ariko umuntu yemera abonye reka dutegeze ibyo wagiye reka dutegeze tunemeye n'ubundi nemeye Platini urumva ni nemera mbonye cyane gose ngo mugabo noneho ejo bundi rero mujyana amakuru diari mu Rwanda mwarahuye muraganira mu twe tutabanye inzu zirareba nase asa wa mugani yambwiye ko yabaga inyamata wa mugani arabonanye reka yakubwiye kuri gukora gute eh oya byo nayo yarabimbwiye kera twakoranye na performance muri America so he knows indirimbo zanjye zose arazizi cyangwa ari mu bantu bazumva bwa mbere yo zigisohoka nawe ko muhamwa ka link ndaye numvaga akantu musa hari nubwo azinsaba yabonye isizo nka ka post zitarasohoka arambwiye ati mamanze niyumvire wese hari icyo atangaza kugukomeza gukora umuziki cyangwa ntanago twabiganiriyeho ariko ngira ko ari kwizi muri zindi focus z'ibindi by'akazi yagiyemo bisawa cyane katwigarukiye kuri baba experience list imaze kuba ndende y'abantu bazagufasha muri iriya concert nabo gusa nta bandi uzongeraho ba MC wenda ba DJs bari kuri program n'ubundi ubwo hazaba hari Platini n'ubundi baba n'ubundi hazaba hari Nelly Ngabo kuva muri Kina Music hazaba hari Riderman kuva mu bisumizi yego hazaba hari Big Fizzo kuva BJ muri Bantu Boy muri Bantu Boy kabisa hazaba hari Urban Boys the super level super swagger kuva kwa Richard hazaba hari Eddy Kenzo ugwe tumukure kwande Swag Zaven ni yaho yiza hakore. Nagari Swag Zaven yita big talent. Big ta eh muri big talent yata. Hazaba hari Butera Knowless kuva muri Kina Music. Hazaba hari Kenny Soro kuva muri 155 AM. Nabo ngawo. Yeah sure. Kubera ikintu rista ari abantu wahisemo kugira ngo ukoreshe. Aha, cheka buri wese ngiye muvuga aho. Yego. Reka duhere kuri Nelly Ngabo. Ni nawe na postinze mbere. That's I think ndi nka mukuru we cyangwa papa we muri Kina Music. Kuko namwakiranye yombi akigera muri Kina Music Clement Kimara no kumunyumvisha ati hari umwana numvisha ufite talamwa ni this guy is good ni muzima cyane nuko namubwiye duhita ni nabwo bwa mbere nari nkoze indirimbo itari ya Dream Boys dukora indirimbo yitwa ya Motema inagenda neza kabisa ya polira renza affaire za Motema affaire ya Motema kabisa so is my young brother guru rwego ubwo nyine I love his vibe I love his discipline
nkunda nyine ibintu bye ukuntu tanyize discipline kwa Jayzy wahaba uri yase eh niba na wayifite bona ngo yacishaga akanyavu oya biriya ni ibintu byiko uvete kwisanga mu bapapa nkatwe ugahita wisanisha natwe ni ibintu byiza cyane. So that's first. Yeah, that's the first one. And wakabi natangaje ari Riderman. Yeah, Riderman. Riderman rero ari muri baba papa twagendanye ingendo nyinshi. Kandi ari mu baraperi nyine numva nkunda. Still kugeza uyu munsi agikora byatari. Abantu no turanahura tukiganira n'amayisha asanzwe cyamusanga kuri studio hariya no kuri bayi tukaga. In fact he's my friend. Ari gusibye no kuba ari inshuti yanjye ni numuntu nemerana ati we tu eko nge ati ni ikintu ntereza agaciro tu hanyuma nifuzaga rero umuntu wakora rap kuri concert yanjye uwo munsi sanga nta wundi usibye kunyura kwa papa wawe nyine ngamubwira ya ubwo rero wa gatatu ni Big Fizzo ari kintu mbere ko turanga kuri Riderman ngo Riderman ngaryoshye ibiganiro kabisa ngarakaryoshye eh ambasha ana ja kunyana kuri ariko arabiryoshya da is a good man is eh ndashaka kunyana kuri nkata nkigutera se eh oyo gatuma mvuga ibyo tuganira mu gikari ariko is a good man with good that turaganira nkumva biri bishyize kera Riderman ndamukunda kubera ko ari mu bantu bashoye mu byo yakoze yashoye muri creative industry afite isumizi afasha abanyabugeni hano igikondo kabisa afasha abanyamuziki hari umukobwa ukorera muri studio witwa Chris Knight njya mbyumva ni umukobwa kabisa nawe ukora urumva biba ari fresh cyane iyo ubonye umuntu wavuye mu gina kongera kanari urumva umuntu rero atabanyetse kwa baba kandi nawe buriya nawe ni baba mu njyana arimo ni baba kabisa wa gatatu wahise uvuga yari Big Fizzo yeah Big Fizzo rero urumva natekereje yuko hano hari community zitandukanye z'abanyamahanga ariko by'umwihariko abantu tuvuga ururimi rumwe b'abarundi ndavuga ni kuki umuntu ataba attractinga mu gitaramo none n'umurundi uri mu Rwanda adashaka kuza kundi ariko amenye ko ari mwene wabo none ndebye muri mu barundi bose nsanga umushuti mfite ni Big Fizzo dufitanye n'indirimbo yitwa ikosa rimwe that's how I invited him aranabyemera tutagoranye so he's willing to come and perform yeah Big Fizzo si waririmbye mu nyana urumva natangiye kumufana ndi umwana ariko none cyaje kubaho nuko baje kumbwira bajya bamubwira ngo turase uretse gatoya ngo watangiye kumufana uri umwana wavutse ryari wo ku buryo watangiye gufana Big Fizzo ni mukuru nawe arabyemera wowe urabihakana uri mukuru ariko urabihakana oya njye ndi mukuru ariko kupana ku rwego rwe ku rwego rwe hagati yanjye nawe harimo difference nk'imyaka nka 12 nimba ari wakuze umufana cyane kabisa wakuze umufana kabisa ni fresh Big Fizzo azabikora wahise uvuga Urban Boys Urban Boys rero man naratekereje niki nakora muri isho cyagashya urumva tavuga ni man ninzana umuhanzi ugezweho nyine ibiri no mubirwa mu makonsert ntacyo n'ubundi abantu barababona ariko what people do miss muri ndeba generation yanjye ndavuga ni you know the Urban Boys rero tujya tunihurira rimwe na rimwe na Nizo ukora so indirimbo ambo jiza and extinga this song is nice this song is nice tavuga ni man urumva nubwo Urban Boys nabo basigaye bakora ari babiri akaba ari Cyfuri ari muri America nari kumwitabaza ariko ari kure nyine ari muri Canada ndavuga ni you know man reka nze mba approaching ndebe ya Nizo nawe ari ibintu yajyanye invitingamo ari gukora iwe aristo afite akora podcast n'ibikintu turahura ngo tuganire ariko biri muri gahunda yacu ubwo twabaga tuganira kuri ibyo bintu mita mbibuka ndavuga ni man ahubwo se mwazaje muri concert ndavuga ni man yaba experience za n'imihanda yose twarwananye n'ibiki byose ukuntu twahoraga mukubita umwanzu twakubita Bella nakubita mfatiye runi tubakubita mu mutashye gutyo muzana ishyamba dushyiraho isano ishyamba ryo ariko yari true story yeah barabivuze ngo niyo baturirimbe ntabwo nari mbise ishyamba ari true story none se twari twahiye manager muyoboke babonaga akazi twakamaze mukabyara uburo mukabyara umurozi ntabwo nari mbise ko akazi twakamaze twakamaze ariko rero urumva apart from the media and the game buri twaramaniga tu mu bundi buryo njye ndambira abantu nka Safi we by'umwihariko nigaya muri yene harano yakoraga mu mugi
ebana najyaga nkari mu mugi tukaganira kwaho yakoraga yaro baningaga CD tugata twimanuka na tumanuka yamaguru yose kugera kuri campus tumbaraga mu koni campus tugenda tuganira about music ariko ibyo ngibyo ntago ari byo twerekaga abantu twakoreshaga studio tu bakubita dukubita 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 urumva ntihaburagamo nakantu nyine kukuvuga ati bakubise reka dukubita ya gutyo ariko nta ya mutima mubi wundi wa danje babaguhari ya hano ndaza gushyira aga comment wakoze choice nziza kabisa nziza urban boys nuko nabatumiye hambo jizo nta uri afari muri Kenya ariko he's ready to come that's sweet kabisa niyo ya mbere bagiye kurana nyuma y'itonde I think Bama's the Chinini to Tawana Christian. To Tawana, I recall that big as a Gukora and Numa. I recall you never actually meet Chinini. Kuana Korangi Bonishna, Dosan, Nizin, Ziestan, Kanibavi. Mazam Fumbatanizin. So I hope to see them, Kandi Barita Guichan, Abasore, Kanki Galu Gunva Korumuri. No Murir. Why is Fugano Eddie Kane's? Yeah, Eddie Kenzo is ntago nari gukora show da. Show ya mbere ya Dream Boys yitwaga Sinzik. Sinzik. He was there. He's one of my friends, biggest friends by the way. Ariko nanone his niba hari umuhanzi akunda ko aririmba mu Rwanda ni njyewe. Ko yabimbwe the first time duhura turi muri studio turi ku vibing around it. You got the vibe. No ariko byo bituma tugenda twegena we talk. Rero lately twahuriye abantu bita muri Sierra Leone. Ego performing ayo abona stade ndayikubisa ni wowe se man 1% rimo kazi eh ati biwo bimeze bitlane ni njewe yahiye atoke eh arati tuzongye dukora ikintu niko ambwi turonje turahura dukora indirimbo rero nange yarantumiye ejo bundi ibugande ndumva yari afite festival ariko unfortunately nari mfite tuwa muri America eh nari mfite tuwa muri America sinabasha kuboneka ariko we namubwiye itabavuba ningoga ni byiza ko reka no kukarenga nakubajije kubera ko muri n'inshuti harya si uyoboye ishyirahamwe ry'abahanzi muri Uganda ngo niko ngo nago yize bo nzamubaza uzamubaza njya mbona kubitangaza makuru by'abagande bandi usibye ko kuwimubaza nawe byamvanza kunsaba kumenya icyo bizamarira nimbi mubaza sibyo bizagufasha kuzansubiza ubutani nkwakira nka bikubaza ahubwo ikibazo cyacyaje ubumbajije ngo mbimaze iki tubimaze iki twebwe by'amashuri Aves, tazana nibyo bintu. None se inkuru turazisoma no buri munsi. Ariko nyeye mujye mubisomanye n'abizo wambaza amashuri y'umuntu. Aya ngiye ntacyo nayamaze byo ngibyo. Yaba yubura yarize ataba yarize nta kibazo. Nese ko ubicyambe si nyobwe shize bijusiramwe ry'abanyamuziki bugande icyakabiri. No, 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 that's not. Yego. Twikomereze twagiye kuri Norris. Ni wowe isukurikiza. Ya Norris birumvikana we've been together since long time he's my friend too and my sister tumaze gukorana indirimbo nyinshi rero nta kuntu ari gusoka mu gitaramo tsabarimbye nta birenze yeah kubyo muzari imidirimbo imwe se azapafama indirimbo tutabaririmbye nta birenze ibyo ntibivuga yuko atazaririmba aho ni fresh ni bazaririmba mwahise mukubita Kenyso Kenyso rero one of these people I needed kind of bano basore aba bajene bafite amaraso nyine urubyiruko ashyushye bameze neza bari kuri on top so I believe he's one of the best urebye na caption yayo nakubwiye ni a promising Grammy winner eza mwifuriza ku winning byinshi kuko he got the vibes afite ibintu nkunda njye I love fashion first of all muri ibintu so he does that sekina afite vibe yumvisha indirimbo ze nyine yumva Man, eh, ni kamugi kabisa. Kamugi muhungu. So I love him. No, na ari muri bantu bajene bagerageza kuganira nanjye tuganira. Nkumva ni fresh. Afite vibe nziza kabisa. No, ejo bundi yagize gutya ankubita na surprise aba mu papa mukuru. This is so nice. Aza muri family kabisa. Aza muri family. Ni fresh ngira ngo ni ibyo ngiye wenda twavuga turaza komeza tunabivugaho gakiya cyane ko turi bugane no ku musozo ariko concert yawe washyize ku mafaranga 5,000, 10,000 na 200 tebo ya 200 n'abantu bangahe umunani usanga hiki oya ntacyo uzasangaho umuziki bazasanga umuziki n'ameza ateguye neza uteguye neza ariko dufite side bar umuntu ushaka kuba mu server muri yo kuri yo table we afite privilege kuko ntagazirwa soka ngo serve ni kujya bamusangisha aho ngaho noneho
ikindi uzaba uri wicaranye n'abantu bawe niba uguze table soit ni famille yawe soit ni n'abantu mukorana abaji bawe ya kind of ibintu nkibyo isibo nitwayiguze se tukaba turaho tutarayigura inshallah hakya mungu nta kintu rutura ntayo ndayibona ese jado gute ariko rero iba ni sibo sujya ngo niyashaka kwanagura table hari jingo nzaboherereza ejo Boba zagende birwarize urukumba eh bana bazaze muri show na umwe ni bata trade eh ariko icyo bazakora iriya jingo jado my brother undabizi uri kundeba yeah ari tukutureba neza cyane jado I love you Oh yes. Eh na arabizi. Jadaburiye nawe nzaza mbabwira amateka ye. Tuzaza. Ahubwo aho kumbaza ibya Kenzo awe kumbaza ibya Jada. Ibya Jada reka nzabikubaze at that time. None twifata eh boss wapfa kumubaza gutyo. Oya twarabanye Jada arabizi. Ndifuza yuko mwantiza jingo yange igaca hano igihe kinini murakoze. Ubwo kandi aba yabyumvisha umva. Jada ntaga guhorana no umujene na usupporting talents. Oya nawe ni numujene kabisa so it's good. Nta kibazo cyabaho. Abantu benshi bavuga yuko kugira ngo umunatinde mu bintu cyangwa se bigende neza agomba gufata abantu bakabashyira ku ruhande rwe kandi bigiye kirekire. Ibyo bintu warabikoze kuko ababyinnyi mwabyinanye muri gumaguma muracyari kumwe. Nta n'umuntu ngiyewe twakoranye tutari gukorana till today. Ni ikintu cyananiye abandi bantu benshi. Benshi ndetse muri no industry yacu. Hanyuma nkora iki? Icyo nashaka kukubaza. Nyine ni iki bifasha gutindana abantu mwatangiranye? They know you. Umuntu yo mumaranye igihe muramenyana nubwo ngo ntago ibintu biba bikikugoye. Babazi umurongo ngenderwaho wa gahunda zanjye. Nanjye mbazi umurongo ngenderwaho wa gahunda zabo. Bavuga ngo iyo dufite nk'igitaramo nk'uko icyo basabwa gukora barakizi ntago twirirwa tujya inama nyinshi cyane. Ikindi kwizerana biba byarazamutse byaheze ku rundi rugero kuko kuongera kwizera undi muntu bushya ni nka relationships iyo utandukanye wenda n'umukunzi runaka warufite yaramaze kumenyera kugira ngo umenyerane n'uwa kabiri man ni guerre mondiale ni guerre mondiale kabisa ni guerre mondiale humura ntacyo ndi bubibazeho urutangiye kundeba muri toto bradine wajya unaga banyizeye man arambiye ngo ni guerre mondiale eto niba umuntu ngira ngo babara n'ugira ikintu urenzaho kureba nuko awe mba nkumbe no kureba tumusaba ko nkumbe oya ntacyo ndenzaho n'ukuri bya red carpet nabyo ndi buvuge narabibonye biri imihanda ariko n'umuntu ugabantu barabyumvise ariko ntacyo ndengejeho red carpet red carpet irari ibyamamare byose ebana nako ntago ari byose byinshi byo mu Rwanda mbasha kugeraho nabo bafite ama invitation yanjye bafite n'umwanya wo kuza kureba gusa kwishimira igitaramo no kunyura hariya ku matapi y'imituku abantu bafotora ahubwo bazatemo red carpet karake ibi byose ubwo ariko red carpet niwe uzayifungura nyine abandi babone gucaho njyewe byaba njyewe byabundi it's all right ariko ni baba experience ya ariko ntago nifuza yuko byazamera nka musururu mujya nk'abantu nagarika amajeshi uzajya hagera bitewe n'igihe hagereye gusa nifuza ko bahagera mbere yuko igitaramo gitangira kugira ngo abafani babo bazifotozanye nabo hanyuma binjiye mu gitaramo batangiranye n'umuhanzi wa mbere kandi ndi mu ba mbere kabisa bazaririmba mbere ni sawa cyane ngira ngo turagenda tuganira no ku musozo baba ubwo ntabwo mubajije ibintu byinshi ariko ababyeyi bo mu Rwanda niwe ukora nk'ikosa akagutonganya agatavuga ati ngiye n'ubwo nkunda amagambo menshi amaze kugutonganya iminota 30 nibyo nkoze ndavuga ati ngiye sanga ubwo majije ibintu byinshi ubwo ni bicya ntabyumvise ariko gusa byose ni for love like kutari 30 tuzahure muri Camp Kigali naho se mbona abantu benshi bakreminga bavuga bati ariko baba ni umuntu munini kubera icyo atafasha ahantu hanini ariko ahubwo icyo dukora reka twuzuze aho yafashe noneho tumwereke ko ubutaha dukeneye ahanini right kabisa icyo kintu muranyivuga barambwiye ati ngiye arena nabonye bishaka kunsaba manevre nyinshi birahenze ikindi cya kabiri twebwe nk'abantu b'abanyarwanda iyo twiteguriye ibintu ubuntu bwitabire nyine nuko byitondera cyake iyo abanyamahanga babaye benshi cyane nibwo ubona abantu byabasusurukije cyane ariko iyi ni experience nyine no muri experience za gaininga nimbona kuko abantu bakubise buzuye ubwo nyine kuko nifuza ko igitaramo cyabangaruka mwaka umuntu yaza areba ahandi hantu
hanini hagari abikorera ariko kan Kigali simbivuga kuko na tiki rungo ntiziraba sold out ziracyahari urumva aho gicyo bagomba gukora ugura zisanga hehe kano kanya nk'umuntu ushaka guhita yigura mbere yayigura hehe niba ukoresha smartphone biroroshye urajya kuri website yange yitwa www.baba.rw cyangwa se www.baba.rw cyangwa se www.baba.rw puis udakoresha smartphone rero ushaka kwigura bisanzwe waba ukoresha company runaka yitumanaho yari yose urandika kanyenyeri karindwi kabiri karindwi ubwo ni 727 akanyenyeri 50 akanyenyeri kabiri akanyenyeri 28 akadirishya ugakurikiza amabwiriza ngira ngo iyo code yo none none bakunda kureba ni bajya mu bitaramo cyane cyane ku match aya ntagari iyo hari indi bajya bakoresha ku match ariko iyo ni iyo ngiya wenda abantu bishaka kwa barayo karindwi kabiri karindwi akanyenyeri 50 akanyenyeri 50 akanyenyeri kabiri akanyenyeri 28 ni sawa cyane ariko cyangwa iyo ngiye twenda kwihuza we n'abantu bakora nka muri Jens Comedy bishyura muri ubu buryo muri ubu buryo ni sawa cyane kabisa ubwo ngo ikigomba gukorwa nuko twese tugomba kujya gusupporting ababa twubise umuziki kuva 2009 ariko rikangaruka gukora akantu ko gusupporting hari umuntu umva ko kuza kureba igitaramo ari ubufasha abampaye icyo gihe ntago ubukunda umuziki ni nk'impuwe ngo ye ngo tumubare ngo adashya ngwino winjiye winge uburyo umuziki ko abe tubyita gusupporting nk'abansupporting navuga ko ari abahanzi kuko batari bunce bifaranga ariko nk'umufana ku cyo ubyita support kandi uri buryoherwe muze twinjoying a music from scratch I promise you reba Urban Boys ni dukubitira kelele kadukubitira zya zose umwanzuro umwanzuro zindahiro nibi reba Eddy Kenzo na dukubitira weekend city loss ubwo uzabo fiza dukubitire munyana dukubitire na kumisi ndakumisi adukubitire nizindi nolesa dukubite zabara mushaka dukubitire nizindi nyinshi zose nele ngaba dukubite za zoli zoli Kenny Sol aza dukubitire joli aza dukubitire haso men none si cyo gitaramo adukubitire nico gusa nka champagne adukubite inyuguti yara we ni byinshi no bombori bombori nizindi koko mbwiza ukuri iyo si big show ni big show ubwo nitugera kuri baba performance wa mbere nzachima nzachima ko munsi nawe mubeshye ngenda ashaka kuzareba imyenda platina zawe yambaye n'ababyinnyi be na dance bazakora nkurikije ukuntu ngenda nambara muri ebara muri garderobe yashizemo imyenda yashizemo uri kudodesha nabuze icyo nambara none uko ndashaka gukorera abantu ibintu byiza tu oya ntabwo ibyo ibyo ntabwo twabikinda babo numugira inama nyinshi ariko se nkanjye ko mba nzi umwenda ndi bwambare nsanga bawumeshe nkawukuramo ariko nta myenda myinshi ngira ariko wa mugani ubwinshi ubwinshi biterwa n'umuntu uri kuvuga ikintu karekeje ni ukuvuga ngo imyenda iyo umaze kuyambara nk'umwaka ku isi barakuriye agafoto ahantu hose ubeze barakuriye agafoto nyine ni uko umuntu atabikora public ariko uhita ukora donation tu ukagira abantu muyisangize kuko umufana yikubonyemo nka gatatu ebana the choice iti byandika ati yongeye ayihora muri neta zihoramo aravumbuye ni sawa cyane baba wakoze ariko wakongera ukibutsa abantu igitaramo cyawe kiri ku itariki zingahe kugura tike ni gute amatike ahagaze gute kandi bivuge nitonze nayo niho ruzingiye yeah shumi zanjye mukurikiye the choice life hano ku Isibo TV nitwa P nitwa baba ndagutumira igitaramo ni ku itariki 30 kitwa Baba Experience kizabera muri Camp Kigali haturanye n'abantu benshi rwose sikure ni muri sale nini yitwa Virunga hanyuma amatike nakubise ibiciro nabikubisemo ishoka ibihumbi 500 kuri babandi babanza ibihumbi 10 kuba VIPs hanyuma mwaba muri famiye cyangwa umuryango cyangwa groupe mushaka ndi mukagura table ibihumbi 200 hari serivisi nziza zazihari ababaha icyo kunywa ababaha icyo kurya protokole zibayobora neza umutekano ni full kira kitu so guys ntimuzabure nyura kuri website www.baba.rw cyangwa se jya muri telefone yawe wandike akanyenyeri 72 akanyenyeri 50 akanyenyeri 28
kandi akadirisha ubundi ukurikiza amabwiriza niba ritebwe umuntu umwe barabikwereka we kwandikamo abantu 8 nubwo tebizica abantu 8 twandikamo rimwe niba riti kimwuguru ushobora kwandikamo rimwe niba riti keje abantu 20 ushobora kugurira icyarimwe ushobora kwandikamo abantu 20 hanyuma turye sho Eddie Kenzo arabaye Big Fizzo Riderman Knowless Kenisso Nelingabo and of course the Urban Boys muzacikwa and you himself the man himself man of the match Gabri mbaza kanyuma nico mwakire ni fresh mbaza kanyuma first of all at the first of all bari na second not that na last first of all abantu barategura kabisa mfite yo experience aho gwesha nanye kumbe experience eh yo mutegura iki ni cyambe so iki ni none nge nashaka kubaza kuko already turabizi ko uri mu nyakazi okay ntabwo ushaka kuvuga mu nyakazi umuntu nyine ukora cyane ndi wariko uri mu nyakazi Ndi gase katari zina bwite. Eh. Zina rusa. Zina ry'abantu bakora cyane. Eh. Ntabwo ndimo kuvuga ngo abantu nyine uye ni hamwe. Eh, turabizi ko uri munyakazi kandi nyine like abenshi bari mu industry bamaze no gukona uburyo ukora cyane. Ni iki wabwira abahanzi nyine hari umuhanzi cyangwa abatuye ku kindi gihe ntabona stage kuko batanshyira muri liste z'abantu bagomba performing ahantu runaka. Ariko nawe atarabigize mu ruhare. Akumva ko nyine ibikorwa koze ari byo bizakomeza. Eh, wabagira ihe nama nyine nk'umuhanzi umaze kugera hano kure na nyuma yo kuba wakora wenyine n'ubwo afite group mbere ugakomeza kandi utacitse intege. Music ni nk'akazi kose ariko twe nk'abahanzi tujya twibeshya uko twagezeyo nyine tubwo nakubise hit baraza kunshaka mpamya ko n'umubare munini w'abahanzi batazi naho akazi gashakirwa bategereje bubu ko ategura East African Party cyangwa se iwacu na muzika kandi akazi k'abahanzi karahari uba binkwakuzi n'ubu tuvugana nga hari abo nzi nk'ubu bari guperforminga bita ikirehe umugabo bita tewe umugabo bita tewe simbisi ari kumwe na muhando bari guhaga icyo nagira ngo mbabwire nuko akazi kabagari kabanza ariko ntabwo kakwizanira urahaguruka ukagashaka indirimbo ubwayo ntihagije kugira ngo ube umuntu wadanje nk'iki gitaramo ntabwo nari nyobeye kujya mu promoter hamwe yani ntegurira ariko nafashe initiative ndavuga ni reka nkikorere ngenyine so abanzi nkabo ngabo wambwiraga rero nabagira inama yo guhaguruka tu urahaguruka ugakoresha imbaraga zawe zose buri hari ibice batari explore birahari ibice bimwe batari explore abashobora ku explore bakabona ibateza imbere bakabona ama gigs gutyo gutyo tu isi fiyo guhaguruka umuntu agakora nta kuryama amasaha menshi akuryama amasaha menshi nta no kwizera ko indirimbo wakoze ihagije gusa rero reka n'ubundi duherekeze baba ngira ngo DJ mu yadufasha tukamuherekeza wakoze cyane kuza muri show yacu kandi n'ubundi choice ni mu rugo isi bo ni mu rugo n'ubundi na boss ibiri wamubwiye kabisa eh oya eh nzanagaruka next week eh subizi tuzatsibura kare akaboro urkumva eh oya eh nzano gutanga amatike ahubwo abantu babe stay tuned tuzatanga kuri iri ya Sunday bizaba ari fresh kabisa kugita abantu amatike reka DJ mu wadufashe duherekeze baba abanyama abatumirwa menshi baracyahari reka kandi na Bruno dufitiye amakuru agiye atandukanye the choice live Brenda Babu DJ mu the choice live